Kwihangana, oya, nuza umfasha, banguka hano uzane ka kabuni kari mu rwagwa. Afite amangwa se? Ndarufite, ndarufite. Ubu se kutari wambwiye kandi Efuremu nawe? Niwumva. Buriya erega yaje. Bashaka ariko sa itaranga. Apfa kwicara n'ubundi. Utayimara wa kintu. Sura nawe unywa guca. Wumva icyoka cyari cyararamye n'impamo. Murakoma. Agiye kumwitirira kazoviyo, mufate, mufate. Mumbabarire mwabasaza mwita, mumbabarire, mumbabarire, mumbabarire mwabagabo mwe, mumbabarire mwe. Mumunywereho sha. Mumbabarire, mumunywereho. Akira, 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 akira. Mukubite, mujye kubita, ari gushaka kukijandagure gahwengere gawe n'amaci. Umuhura n'amacinya yaraje. The con, the con, Country Entertainment. The con, the con. Yubire, yubire, yubire. Komera cyane, mu komera. basaza. Ego. Komera. Komera neza. Nawe komera. Komera cyane, muhungu. Komera sha. Uracabona. Kisi cyambaye sha. Ni ukunywa nk'uri. Icyoka kigiye kurarama n'ubundi nakoresha iki? Twese pa wari uzi ko kwataje gusa waje hano ngaha uzi ko tutasa. Ayiwe dawe, none si muraja gusaba ntanuza inuza bya bindi ngo ni ndongora nkayo. Tugende kama kumushito. Akabuni. Gasiga. Umva cyagihunyira. Nta mwenze se, toka. Gasiga. Ushyira n'igihu. Mugasigaye, mugasigaye. Uramenye. Nzongera kwicara hari ahantu. Sha, ariko Renge yanjye nta kibazo, mwana wa mwiriwe yego. Uramuze. Komera sha. Komera. Komera nawe. Komera. Ikigo cya gisaza. Uzayigize urenze ngo ntabwo arasuhuza abantu da. Uriho neza Samirine we, nuruzana ko gateba abashyitsi baje. Umva banguka. Igisaza ra cyo si ucyareka ahubwo. Bona si. Ayi nka dada. Ya witore hano tugeragaho umukobwa, hano tugera ninde ushyira kumwe. Umukobwa wanjye. Umukobwa wacu yakwemera. Seba. Niko. Mwajya mwakira n'abantu urugwiro, ubwo nibwo muca mwahazaho. Itonde. Atagira ikinsurira mbabwire imbere yanyu mwabiri. Murakwicanira hasi mwa. Nyiracyane. Ari we. Baranyishe da. Buriya jewe. Babera ntari bya byana byagufu. Urakoze mwana wanjye. Urabye bije no kunya. Kiriya gisasu kingana kuriya nicyo Nawe cyari. wakibona. Oya, kiriya gisaza no kwigurira ipantaro. Kiba Gisaziye kiba mu makabutura. kiraritse amabya gusa ngo kiri hariya. Uzi yuko asaziye mu makabutura. Ikabutura gusa. Nawe ubonye ko kibona ukuntu N'ukuntu yari imeze. kikanywa. Nje nagize ngo Kikabona nayo nagize ngo kwigurira ipantaro. yarayitoboye. Ni Ko mu nari nzi ko ameze kuriya. Ubwanwa bugiye kugera no mu maso. Ego mama rero. Nabonye atari byo pe. Yarazaga yanyigizeho umuntu mwiza. Nzamwica, nzamwica. Mukomere, mukomere. Mukomere. Amakuru yayo. Ni meza. Sha sha urongi. Rishano we. Kevi. Iyi mbwa. Wicare hasi, wicare, wicare. Wicare hasi. Niko sha. Ntari we. Seba. Uzi ibintu yadukoreye wa macinya Aramwishe. Be papa. Sa bari banyishe n'ubwo muza. Zero bankore. Ntabwo yajya nta mukobwa ngo ugende ngumanga nawe ukore. Ariko rero Rufayiro nako Efureni. Ibi ntabyo aba ari ibintu. Dore turisaziye. Mujye tugende tujye kumuha aje kuduha umukobwa tutazapfa twanduranyije. Tugende tupima turamukonerayo.